Salama Dani. Sawa. Amakuru se wanga? Ni fresh. Meze neza se? Cyane, sawa to. Ese ko narinje aho ugiye he? Sha, nje kwa Berize. Berize? Berize kuva ryari wowe nawe umugendera? Eh, Berize ni ibisanzwe, ni kuva kera cyane. Serious se man? Serious to. Ah, sha byihorere man, ibyo bintu uvuga sinzi ibikura. Eh, none hari undi uzise bakundana? Ukeye ukeye ukeye. Ni wowe? Eh. Wowe yakwemera? Ah man, nakugeraho bro ntuzanyinisha Berize? umwana wanjye. Ah, byihorere Ahubwo sha. warasaze. Berize Berize akunda njye mama. naramutsindiye umva. Ahubwo njye n'umutima wenda wufite wose. Nyumvira kweli ubwo wahunyereka noneho. Salama bro. Yes. Ah, salama se man. Meze mute? Fresh se. Mwadusuye se? Fresh man. Ah, sha wowe. Kabona. Uvuye gushaka sha man iwacu wunga. Akarenge kanyu si muri uru rugo mba ndazi. Eh, ntabwo ubibona se? Eh. Twita sidamari bimwe bisanzwe bya kinyarwanda. Tujye duciye hano. Eh, Eh, ahangaha Tuje nyine kureba nyine. tugize amahirwe tuba turanakubonye. Ubundi se mani ko wabuze? Ese ibiki mani? Ntabwo ndabura ariko se. Hasi utangiye gufuha. Eh, buriya rero ndi kwareba muri gupfa ibebi tuvukana. Nuko ntari mbi. Ubundi Nimbi. uzi wamwirongorera. Ahubwo mba nkubwira, ahubwo njya pasa yacu. Urabona ko nabonye waye. Nubwo atungutse aha ngaha wahita ubona ukuntu wumva. Ahita agomba neza ni bien sûr. Bite? Chérie. Yo. Chérie, amakuru se? Meze neza. Ah, iminsi myinshi kabisa tu. Baba we. Chérie, ibi ni ibiki chérie? Baba we. Iki bintu bankoreye? Kumamufasha. Namujya baba kumvakana. Aranishoboye ndebera ku Imana. Ndebera pe. Mana Se we. chérie ni ibiki?